Mama la Miracle, ni ukuri urakoze kunzana ahangaha, nananze guseka uyu munsi. Dorera muri comment ngo twizere ko ajya akanda ku bantu. Kuko Ariko Keza sha, umushyitsi wawe ntabwo yari yankandaho. Kuva ejo njya gufata imodoka nahise ndwara grippe, sibyo? Binanira no kugenda tena kwinjoyinga. None Mama Miracle anzanye ahangaha mayisho. None se wazanye iyo modoka tukayimenaho amazi? Ariya mafaranga waguze imodoka ni menshi cyane, zana ayo wasaguye. Pasite bamaze kumbwira ngo waguze imodoka. Uzi imodoka yaguze ariya Nayiguze mu kwa miliyoni kangahe? zingahe z'idolari? Nayiguze mu kwa kangahe ra? Nayiguze mu kwa 12 kuri kurangira. Turi kugona turashize. Uyu uri kugona ni Miss Good Girl. Dore ko nta mumutinga. Amen. Mama, mama. Nta mumumutinga sha. Reka mu myutingi. Nari mfite Isi nari mfite y'umwuka wera. Mercedes. Urumva mama Ramira yagiye. Reka ntabwo ari umushyitsi wanjye, mbega ngo wa mushyitsi atangiye kugona wapi? Reka, ntabwo wari wabona umuzungu agona wowe. Nta muzungu ugona, bagona bavuga ngo Ariko abazungu mubakura, nta muzungu, njye sinkunda abazungu. Ubwo ni umunyagana. Sawa gana. Aha cyakora kamubwire pasita, mfite umushyitsi pe wa danger, ariko wa danger. Pastor usigaye usinzira abantu. No, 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 no. Usinziriza No. abantu. Dior, no, ni uwundi hano. Mama la Miracle amaye show. Show kandi. Tube tuvuye kuri nini kwanza iby'umuntu. Ariane we, Ariane. Indabo ngizo baraziguhaye. Mr Dior, I like you. Ukuntu Mama la Miracle yamubonye. Umva, urabona ukuntu tubonye Mama la Miracle kunanyuzemo? Niko yabonye umushyitsi kabisa. Ha, haleluya, Mungu wangu, umutipe. None se Nuwaye. Mu isi y'umwuka hari kuvuga iki? Mu isi y'umwuka aravuga ngo niyo bitaba ari mwuka uri kuvuga, Ubuzima bwanjye. ndakohereza ugende. Keza, nzakuvamo umushyitsi nimuvuga uza bwankandaho intare. Ariko Mama Nzaba Ramira, n'umushyitsi. Ntushobora kunzana nanjye utari umushyitsi. Ndagushyira hanze noneho ndagutereza abantu. Baby, ntabwo wakirira imisatsi hanze nawe kabisa, waba umbabaje. Noneho riri ukuntu pasiteri ari kubivuga, ntukijye ahantu baseka bavuga nabi, ntukigira gute ukuntu Nta usigaye mishiha, ndaguhamagara nkakumva uri mu rugo kumbi. Nyamara oya, Keza, ngiye kugutereza abantu ni impamvu. Oya, Haleluya, ngwino mama Riri, niwe wanjye buriya nkuru nyera amakuru. Riri. Banyarwanda, share the life. Ese Share the kamubwire life. Pasita, ko nzi ko igihe cyose wamenyeye nabaga naka kweri? Reka, wabaga waka ariko uri kugendagenda wajya muri roho mbi, ariko nona Yesu we! Nonaha uratuje wagira ngo uve mu ijuru. Imyaka nkuzi ntabwo urasa gutya. Hoya. Urasa gutya. Profesa naguhaye nibiba ari ibyo kuko nzahita nyikata nyiguha. Kuko Imana yavuze ngo izakunezeza. Nyamara Zanezeze. Keza, ushatse wamfata neza kuko ndagutegereza abantu. Wadrap iyo foto. Ndagushyira Reka muri nkubwire social Riri. media yose ihita imenya amabanga yawe yose. Riri, ndakwinginze, mbabarira. Niwe muntu wenyine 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 ariko uzi uwo mushyitsi. Mbabarira rero, waba umpemukiye. Uzi ahantu avuye, ariko se wambaburiye nkabahaye ndizi. Nkumva Bene data, musharingi amatsiko no live. yawe kugira ngo baze bumve iby'umushyitsi Ariko wanjye. Sha Keza, uri bandi, ese we wamukuye hehe? Yaragiye arikorera pe. Utwihishemo, afite umuntu ushaka mana. Reka ngire umuntu sharingi no live. Ugiye gusharinga ndetse. Umuntu wa Keza teriske Keza. Ntabwo ugiye gusharinga. Ndakuvamo. Mumbabarire, riri niwe muntu umuzi, waba umpemukiye pe. Please, please. Reka Mushyitsi sharingi na tantine wanjye, wawe. mushyitsi Reka sharingi na wanjye. tantine wawe, uzakorera tantine basi. Oya se. Sha, Ariko sha, reka mbabwire, mwarandambiwe, mwarandambiwe. Mana yanjye. Cyakoze, ese wamukuye hehe Keza we? Asha, cyakoze wamubonye umuruhiye. Aramuruhiye, umuntu yagiye gukubira intebe. Hey. Niba None se koza, ariko pasiteri, kakubwira nawe ntagushobotse. Ubu no gukora amasuku mu rugo, guhamagara abantu baze boza intebe, ni ukuvuga ngo ni umushyitsi. Reka sha, turaneba nawe, mbabarira. Ngo ni vuba Keza. Keza se agiye kuduha ubukwe? Ariko mana. Nta muntu ushobora no kumumenya hano. Yesu we, mbega umuntu! Ntawamumenya. Umuntu pe. Reba umuntu namanitse amaboko. Umva nkubwire, ngiye kubikoraho, ni ukuri. Ibya Keza nzaza kubibabwira mu gitondo. Reba, reba Keza. Dusenge Ryama uhe cyane. Keya mbarire. Keza, ryama uhe keya umushyitsi. Barese ubundi kandi amaze Yakora arazikeneye. Zahaha akazi kawe. Shaka. Nagucika rero nibereye. Nzengere niryamire byo. Ndawe kureba nkakwibwira. Aha arahanura bya nyabyo. Reka Keza, niyo mpamvu amaze iminsi arimo guseka. Nanjye nari naribajije impamvu, none haribeshya turi kuvugana mbona uwo mushyitsi. Ariko Ariko mwaramboneranye, guseka ndaseka. Umushyitsi mfite ni Dumba basi. Ah, wibeshya aha. Sha mana we, riri umushyitsi Imana ijya imurinda, sibyo? Reka ngiye gushaka imikenyero nta ribi. Sawa.